mwiriwe n'abandi mwaramutse. Mu by'ukuri abantu bari mu kuganira neza cyane, bagize iminsi baganira neza cyane. Ni nako twavuze, tuti harasaba ibiganiro bya buri munsi kugira ngo twumve ibitekerezo by'abantu bacu, kuko muri ibi bitekerezo nimwe tuzakura kubaka, muri ibi bitekerezo nimwe tuzakura kumasha, muri ibi bitekerezo nimwe tuzakura imyanzuro izafatwa mu rwego rwo kwiteza imbere muri iyi gahunda turimo yo kuramira ubwoko. Kuko turaramira ubwoko nicyo tuye duhiga, nicyo tuye twiruka inyuma, nicyo turaje ku ijoro, nicyo twirirwa turirimba, nicyo twirirwa tuvuga, tugenda dukubitamo tugahura n'ibindi bibazo bitandukanye, gupfusha abantu, jenoside yakorerwa abacu, n'ibindi bibazo bindi bitandukanye bigenda byivangamwo. Ariko cyane cyane usanga tuye dufocusinga hejuru y'ikibazo cy'isenyirwa ry'iwacu, cyo gusenywa kw'iwacu, kunyagwa ibyacu, no gutakaza abantu bacu bazira jenoside leta ya Kongo yifatikanyije n'indi mitwe y'abarwanyi ihayikorera ubwoko bwacu bw'abanyamurenge. Ibi ngibi nibyo bituraje ku ijoro, cyane cyane majorite mu banyamurenge. Ibi nibyo bituraje ku ijoro, nibyo twirirwa turirimba, nibyo twirirwa tuvuga. Ku bijyanye n'ubumwe, aricyo naringize ngo mvugeho, nta munsi n'umwe twese abanyamurenge tuzavuga rumwe. Ntibizoshoboka pe, ntibizoshoboka, kuko uretse no mu makanisa no mu miryango mitoya, mu mafamiye usanga hari abikorera n'abasanga ise na nyina. Ibi ngibi ni biri mu miryango y'abanyamurenge, cyangwa se mvuge y'abantu bose hirya no hino ku isi. Nza ndeba nino mu Bugande, aho umuntu atemise akamwica ngo yaketse yuko ngo uje gusigira imirage abandi bana ntaye musigire, cyangwa se ngo akayisigira mukuru we, ngo reka yice se yice na mukuru we kugira ngo asigarane imirage. Ibyo ngibyo nza mbigo nino mu mahanga, ariko mu by'ukuri amacakubiri hirya no hino ku isi arasa nk'aho ariyo yeze. Ariko ngo aze kugera nko mu bwoko bwacu bw'abanyamurenge, yamagira bamwe agize imbata, bama biyumvamo yuko gusa bo bagomba kubaho gusa mu macakubiri, na macakubiri ntibagomba kubaho. Iri jambo ryo guhuriza hamwe tugakora ikintu kimwe mu rwego rwo kwirwanaho, iri jambo ntiriteze kuba. Gusa harasaba abantu babiri batatu, habe n'umwe wumva yuko iwe afite uburyo bwiza, afite ibitekerezo byiza by'uburyo yorengera ubwoko, uburyo yogeza amahoro arambye ku bwoko bwacu, umuntu agahaguruka agafata imyanzuro. Yaba ari umwe, yaba ari babiri, yaba ari batatu, abandi basigaye tukabakurikira, kuko hariho bamwe bazajoininga. Ntabwo tuzahagurukira rimwe twese ngo twame duhaguruke twese ko twakabaye, ngo twame dushinga ikintu icyarimwe, ngo nimba ari parti ya politiki twame tuyishinga umunsi umwe, nimba ari itorero turushinga umunsi umwe. Ibyo ngibyo ntibizakunda, ntibizoshoboka, kuko ni ibintu bisa nk'aho byagiye binanirana mu bwoko bwacu. Hagomba guhaguruka umuntu umwe akadufatira imyanzuro. Nuko n'ubundi aba bacu bagiye muri leta, impamvu tuza tuvuga ngo bakamye ikimasa, nuko bizeye cyane muri guverinoma, bizera yuko leta ya Kongo kubera bayiyobotse cyane bakayigandukira, bakica bene wabo bagaceceka, bakanyaga ibyabo bagaceceka, bagasenya iwabo bagaceceka, bibwiraga yuko uko kwicisha bugufi, uko kwibundaza, uko kuryama hasi, uko kwihakiririzwa kuzatuma leta ya Kongo ibona yuko koko ari abakozi bayo, yuko koko ari abantu bayo, wenda ikura inkota mu ijosi, mu majosi y'ubwoko bwabo, ikura inkota mu majosi y'ababyeyi babo, ikura inkota mu bibuga by'inka zabo, ikura inkota mu mihana, ikura inkongi y'umuriro mu mihana yabo. Niko bizeye, kandi nyine ntibari bizeye nabi, ntibari batekereje nabi. Guza ikibazo nuko ari ntabo bakoreraga, nuko ari ntabo babigiriye, nuko ari ntabo babigiriye. Hari agatabo kamwe nasomye kavugaga ngo kufanya kazi ya Mungu pasipo kuwa mapenzi ya Mungu, gukora akazi k'Imana hatari ubushake bw'Imana, gukora akazi ka leta hatari ubushake bwa leta. Ni ukuvuga ngo ibo ko barakorera leta ariko leta ntishaka kubakorera, ko bayikorera. Ibo bafite urukundo rwo gukorera leta, bakunze gukorera leta, bakeneye gukorera leta, bakunze leta, bakunze kuba muri leta. Ariko leta yo ntikunze yuko bayibamo, ntikunze yuko bayikorera. Kubera iki? Niyo mpamvu ibitura kwica ababyeyi babo, niyo mpamvu ibitura kubanyaga, niyo mpamvu ibitura kubasenyera. Iyo leta iza kubibakunze kandi ikishimira yuko bayikorera, ikareba na efforts bashora mu gukorera leta,
leta baragurutse gakora ibyo byakabaga igaprotectinga ababyeyi babo igaprotectinga ubwoko bwabo igaprotectinga imihana yabo igaprotectinga amatungo yabo leta baragurutse gafata uwo mwanzuro igakora ico kintu ariko kubera ko leta yabitesheje agaciro nubundi leta yabonaga yuko yavugaga yuko ndetse nirangiza kutsembatsemba ababyeyi babiri ya ruguru aba ngabo bo Jacques irabifitiye kubatsembatsemba ntibizayitwara iminsi ibiri iminsi itatu nicyo cyatumye bikora mu bwenge igakomeza aho kugira ngo ibaprotectingire ababyeyi aho kugira ngo ibaprotectingire ubwoko aho kugira ngo ibarindire igihugu aho kugira ngo ibarindire imitungo ibarindire amazu ibarindire ibyabo ikabapfuka ku maso yayibongera amagarade ibahereza n'amafunction bakagura ibije kunyagwa uguze inka zikanyagwa wubatse inzu igatwikwa bakabasenyera ababyeyi bagira ngo barishaga nyano bakabazamura mu ntera bakabereka yuko ikibazo kiri hariya ari ikibazo cy'amoko nkuko mugize iminsi mwumva bamwe muri bo mu bakorera leta n'abandi bashigikiye leta bavuga yuko kiriya kibazo ngo ari ikibazo kiri hagati y'abanyamurenge n'abapfuro n'ababembe n'abanyinto ariko waje kureba ku rugamba ugasanga nta mubembe nta mupfuro nta munyinto wabihagurutsemo nta mugore w'umunyinto w'umubembe w'umupfuro bari bafata waje kurwana harwana abagabo nabo bashutswe kandi abagabo bakuru apana abasore bato batoya niyo uganiriye nabyo bakubwira iyo byavuye ukumva saha hafi ni ukuvuga ngo ni ikintu cyateguwe gitegurirwa muri ya leta nayo ihagarariwe n'indi mitwe n'abandi bagizi ba nabi abandi banzi b'abanyamurenge batuye hirya no hino bashaka yuko umunyamurenge arimbuka batamwifuriza ibyiza bateguye kiriya kintu bambara gusa ya moko duturanye bayibinjizamo kubera nabo ubu ekisitiremisite batugira urwango bagira batwanga kubera ko ari abantu baba ekisitiremisite cyane banga abanyamurenge noneho babonye abantu basa nk'aho bitwaje kubambara ibo bagira ngo ni ukubashigikira batazi yuko nabo ari ukubasenyera ababembe n'abapfura n'abanyinto bamaze kumenya neza yuko nyuma yo gusenyurwa kw'abanyamurenge nibo bazosenyurwa nibo bazosenyurwa bamaze kubimenya bamaze kumenya neza yuko wahiga umunyamurenge ubu nyine yihishe inyuma yabo ariko namara kwirukana umunyamurenge amaze gushyira umunyamurenge ku ruhande iwe bizamugora kumufata kuko kera deja murimo bamaze kubimenya benshi tumaze kuganira bamaze kubisobanukirwa rero njyewe nkavuga ngo hagomba guhaguruka abantu muri twebwe bahaguruke bashinge ishyaka rya politiki bari tuzanira natwe tujoyininge natwe twinjire bukeye bukeye kandi ntituzinjirire umunsi umwe hazagenda hinjira bakeye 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 bakeya ariko dukore ikintu si ngombwa ngo tubyumvikane si ngombwa ngo tubyumve kimwe kandi ikindi cya kabiri mugomba kumenya nawa munsi mwumvise mbaye na magana bamwe bari ko batanga amawudiyo bari i Burundi bavuga ngo ibo ngo ntibazoje ngo muri twirwanaho ngo kubera ko ngo twirwanaho ni ya makanika ngo se ngo bazagenda ngo baje kugira gute ngo bamagende nyine ngo baje kuba batwirwanaho ngo kwa makanika ndababwira nti twirwanaho si ya makanika kandi makanika si we representative z'abanyamurenge ubu nyine umuntu wifuza gufata ubwoko nazamuka asange makanika ariko ndavuga ngo ngiye gufasha makanika kuko iriya ntabwo ari proje ya makanika uriya si umushinga makanika yateguye si association cyangwa se tuvuge ngo ni organization ya makanika kugira ngo umuntu wese wifuza gufasha makanika arimo azoza yinjira cyangwa arimo azoza yadera muri uwo mushinga wowe si umushinga wa makanika makanika nawe yazamutse kimwe n'uko nawe wazamuka kimwe n'uko nuzamuka kimwe n'uko n'abandi bahaye bazamuka mu kujya kuramira ubwoko nicyo gituma rero kiriya kintu uriya mugambi wo kuramira abanyamurenge wo kwirwanaho wo kwikura ino nkota mu ijosi utagomba habe na buke kwitirirwa makanika cyangwa se ngo abantu bawubone muri makanika ngo abantu bazoze bareba hariya bavuge ngo koroneri makanika oya koroneri makanika ni umwe nawe kuko mwese muhurira hariya ku mututu muhe murwanyije ubwoko muhe murwanya umwanzi nicyo gituma rero abantu bakwiriye gushira isoni abantu bakwiriye gutinyuka ibi ngibi nari muvuga ahangaha ngo abantu ngo babaye ngo badekaraye ngo intambara ngo mu izina rya partie politike ngo baba bagiye guteza ibibazo byinshi ibibazo biriya dufite n'ibikeya ibi baba batwicira ababyeyi batumariye abantu n'ibikeya ahubwo niho byaba bigiye kumvikana kuko nicyo gihe abantu baba bagiye kumesha rumwe rukeya n'amahanga arumvikana kuko ayo mahanga yumvise ngo havutse rebelio kandi bamenye ko ziriya rebelio zahariya muri congo zose zifite ba representative zibaje bavuye mu bihugu byo hanze bituranye na congo bagatuba kandi bakagira na bamwe mu bayobozi bo mu nzego zo hejuru bakora muri leta ya congo b'abakongomani aribo bakorana n'aba bantu bakiriyetinga ino mitwe y'iterabwoba hariya muri congo yo kwica abantu mu gihe rero haba havutse umutwe batazi batarumva batazi objectife zabo nicyo gihe babashakashe nicyo gihe bisakuza ku maradiyo nicyo gihe bisakuza ku mateleviziyo abandi bakamagana bakamamaza abandi bakamamaza abandi bakamagana ubwo bwicanyi abandi bagashigikira abandi bagasakuza bakavuga noneho icyo gihe noneho n'abandi bose bahagurutse n'undi mubembe ufite umutima mwiza wifuza gufatikanya natwe hakazabonagaho yinjirira
numupfura rero numunyenje nundi wari wese wifuza kudutabara wifuza kudufasha wigira wifuza gushira kuboko kwiwe kugira uruhari mu kurengera abanyamurenge mu kubakura muri jenoside bakora nabakazabonaga ahantu yinjiri akazabona aho ahera nawe kwicara tumeze uku nguku tuzashira donde donde dutegereje ngo twese ngo tuzahuza nta munsi tuzahuza nta munsi tuzahuza habe numwe nihaguruka abantu babishire ku mugaragaro ibintu bitangire bikore abifuza gukora bakorera mu cyama bakorere muri icyo cyama abifuza kugira icyo badufasha badufashirije mu cyama badufashirize muri icyo cyama hari ibintu byo gutinya abantu bakavuga ngo yewe ngo nitureke byarananiranye habe n'imisanzu turi mu kubona habe n'imisanzu numvise umuvandimwe umwe hano haruguru asobanura neza bivuga neza avuga ukuntu abantu bamwe banga gutanga kimwe cya cumi wenda cy'umushahara wabo bafata ku kwezi apana ku mwaka ngo ariko bakifuza yuko abandi kugira ngo kijyane tujye gufasha abandi bari ruguru ariko ngo bakifuza yuko ngo abandi bo ngo bakwame bahibutuze twabo burundu urumva nabyo n'ibyishimo ariko n'ibitekerezo bibi umuntu aba yatekereje nabi ntaba yashishoje cyane ariko icyo twebwe tuvuga ahangaha n'ubundi ntabwo ari akazi kuko hari ahantu ushobora kuba wakora akazi kawe nyine koko urabona umuntu ukwifurije ngo wowe ugate kandi ngo ugate iwe yanze gutanga noneho kimwe cya cumi cy'inzo aza yinjiza ku kwezi ugasanga aho ngaho niho gushukana ariko rero utuzi turatandukanye bisabwa biterwa n'akazi abahaye akuru ngira ngo impamvu yavuzwe gutyo ni ukubera abantu bene data bari muri leta bavuze ngo bo bari ku kazi ngo bari ko barakora nibyo tumye tuvuga tuti yego ako kazi ko murakora yego kandi ako kazi niko kajya gatunga imiryango yanyu niko kajya kabinjiriza ariko nta yindi nyungu yindi ifatika ikomeye kabafatiye icyo ni kimwe cya kabiri kandi gatumye noneho munakomeza no guseba no gukomeza kubonwa nk'aho muri abafatanyacyaha muri abanzi mu bwoko bwanyu kubera iki mufatikanyije n'umwanzi icyo gihe rero ntabwo ugomba gufatikanya n'umwanzi ngo wenywe n'akazi none se ngo nije kwajya kutumenya gusaba y'akazi ngo nije kwakibukira nje gusaba y'akazi ngenije kwa gisekedi nje gusaba y'akazi umwanzi watwishe wawe utumara none ugasanga aho bitandukanye bigasanga ibintu bitandukanye n'ibi ngibi icyakora nabizo muzoza mutubabarira byinshi tubivuga tubitewe n'agahinda byinshi tubivuga tubitewe na my emotions tuba twatewe na situasiyo iri hariya haruguru mu bwoko bwacu nicyo gituma mutagomba kuzoza mwama muturakarira ngo mwama murenguka oyaya muzoza mutubabarira natwe hari igihe kimwe umuntu atekereza ibintu bikakurenga ariko mu gihe muba mwicaye hasi mukaganira abagabo ntibaganire abagabo ntibaganire kuri izi mbuga zacu tuhafite abagabo b'ubwenge tuhafite abagabo bafite ifaranga tuhafite abagabo bafite ibitekerezo ariko ndimukwibaza impamvu mutari mu gutanga ibitekerezo ifaranga zo mwanze kuzitanga yego turemeye bamwe banze kuzitanga basura kandi bange no gutanga ibitekerezo bamwe kandi baze batanga ifaranga abandi batanga ibitekerezo byo kuyoboreza ifaranga ziba zatanzwe ariko abantu baze bareka guceceka abantu ntibatanga ibitekerezo abantu ntibavuge abavuga nabi bavuga abavuga neza bavuge none tuba tugenda dukuragamo ibitekerezo ngo abizima byagiye biva mu bagabo b'abanyamurenge buzuye kuri izi mbuga n'abandi batari ku mbuga nabo bazaza bumva mwavuze nabo bavuge hagira umuri kodinga avuga ati dore nahuye n'uyu musaza ibitekerezo byigwe ni byiza muzane ibyo bitekerezo tujye tubihuriza hamwe kuko ahangaha twicaye hano kuri watsapu bamwe bahafata nk'agatoriro abandi bakahafata nk'ukundi ariko si aho kwicara tujya duteranira amagambo si aho kwicara tujya tuvuga ibintu bitubaka ahubwo ni ahantu umuntu azaza agenda avuga ati ndageze hariya hirya aho twari twicaye ku kandi gatorero katari watsapu twari ko tuganira n'abagabo umva amagambo n'umusaza yapfutse uko yazana kukayasangiza abandi noneho abandi nabo bagatanga ibyabo bitekerezo byose bigahurizwa hamwe bikagafatwaga umwanzuro mwiza kuganisha ku kubaka kuganisha ku kurengera ubwoko kuganisha ku gutabara ubwoko kuganisha ku kwirwanaho kugira ngo twikure n'inkota mu ijosi nimureke duhaguruke twirwaneho birazwi neza yuko ari leta ize dutera kubera kuyobya amarari wenda nyine gutinya igitsure cy'amahanga mu bintu bya international community councils for security and human rights n'izindi organization izi zose nyine mureba hariya muri congo cyane cyane nk'ariya masosiyete sivile ari hariya nibyo leta nyine gusa nyine ibikenera nyine ujijisha gusa ivuge ko ari mayumayi ariko nta mayumayi irigira idutera kuko ababembe tuvugana nabo abashefu b'ababemba benshi tuvugana nabo batubwira ko intambara atari iyabo kandi ntayo bateguye kandi ntayo bashaka baba abapfurere tuvugana nabo kandi n'abakunze kurwana hariya henshi cyane siritu n'insoresore z'abahutu b'abarundi ziba zivuye mu rusenda zikoreshwa zivuga ikibembe nizo bambara bakagaragaza ko ari ababembe n'abandi nyine abasirikare b'abanyamahanga n'indi mitwe y'abanyamahanga nyine ifatikanya nyine na leta nyine leta ikoresha imitwe y'abicanyi y'abajenosideri mu gukorera abanyamurenge jenoside ibyo ngibyo birazwi nta muntu utabizi n'umwana muto yarabizi kuva kera kuko byavuzwe kenshi byatatswe kenshi abafashwe muri bo ni benshi amakuru arazwi n'ibyagiye bivugwa nabyo ni byinshi
rero nta muntu wo bagishidikanya avuga ngo ngo CFRDC usinzwe nyina abantu nyina batakigira imitima muri bo nibo bari mukubivuga bamwe bakumva bavuga ngo ngo ni mayimaye muntu bagasubira kuvuga FRDC yabo ngo FRDC ngira bakamiye FRDC yabahaya amagarade ngo yabahaya amafunction ngo yabahaye ibintu byinshi bagakomeza bakavuga nyine bakarundaho bakazabasanga aho babashinyagura ariko ni FRDC dutera n'igitwica nubwo nyina benshi muri twebwe bakorera FARDC badashaka ku umuntu ayitunga urutoki badashaka yuko ari uyitera umujugujugu ariko niyitwisha nubwo yica bamwe ikazamura abandi mu ntera igakuza abandi ariko FARDC niyitumaze kuva kera kose birazwi ibyo ngibyo usibye gusa nyine ikintu cyananiranye n'umwanzuro nyine wagombaga gufatwa noneho n'abandi nabo bagafata imyanzuro nyine bahakana nyine bavuga ko ibintu biba bikorerwa ababyeyi babo bitari byiza ariko mu kivu batarabibona batayibera kuriya ibintu biragoye abaturage barashize abaturage ntibokwama bashira be na kuri ya leta yari ngurike kubatabara ahubwo mu gihe cyo kubatabara ubwo akaba ari yibatera abaturage ntibokwama bashira monisiki yari yareberera abaturage ntibokwama bashira mahanga hari bahareberera ibihugu by'abanyamahanga byarateranye biterana namuko duturanye ko barica abanyamurenge isi yose kirareba nta muntu wa uvuga none yabaga na leta ya Kongo yari yanamuye kumugaragara kugira ngo ikomeze twice bene uko nguko ivuga ati abantu ndi tubashaka batuvere mu gihugu none ngo nyine tukivemwe gatukibasigire tugende tubaho nyine kungu kutubayeho kuko byarananiranye twabwiye abantu bari muri leta yeme iyo leta mu mukorano yayo itumara nimuyivemwo biri mu kutubabaza cyane muyivemwo kubera ko tubana nabo kumbuga amagambo tuba tuvuga ibintu byose biba bigenda byose tubana nabo baza babisoma baza babyumva baza babibona nta cyizere dufite abantu babiriya muri haduyi nta cyizere dufite ko bashobora kuba baza batanga amaformasiyo baza batanga amainformasiyo muri haduyi nta cyizere tubafitiye bashobora kuba badashobora kuba ibibazo basoma ibibazo bumva tuye tuvuga baza babibwira abo bakorana nta cyizere gatubafitiye kuko banze kuvayo icyo ni kimwe cyatumye cyane iriya ntambara iramba hariya yanze gushira ikindi cya kabiri ni abantu kudatabara abantu kudahaguruka bamwe babonye nta gaciro babihaye abahagurutse ni bakeya cyane batabaye ni bakeya abahagurutse kugira ngo bavuge bamagana ino jenoside leta ya Kongo yakorera abanyamurenge ni bakeya kandi nabo bagatukwa turi mu gupfa guta ijambo hasi ritunga umuntu uri muri FARDC urutoki cyangwa se rivuga kuri FARDC bakaduturanduka bakadutuka bakadutokoza ibintu biragoye ntabwo byoroshye ntabwo abantu bagomba gufata ibintu minenerwe bene ku ngufu iki ni ikibazo gikomeye kigomba guhagurutsa abantu bagakora inama abantu bakiga bagakora inama nimba bidashobotse kuvuga ngo abantu batabare bagende baje kurwanira ubwoko birwaneho bishakemo imbaraga zabo nabo bashakisha ukuntu babaho baharanira kubaho nibakuregayo abantu bavayo batahe bahunge bareke gushira kuko batugambaniye nabo muri twe mugihe babona yuko leta yabitwica bo bakabona yuko nta kibazo gihari bakanezezwa bo no gukomeza kwikorera nk'aho ibyo leta yabaye dukorera nta kintu gihari icyo gihe biragoye nta pula wopanga kuko icyo upanga cyose muba muri kumwe kandi kujya umuntu mudafatikanyije imigambi umuntu mudafatikanyije gahunda biza bigora cyane kuvuga ngo utegure ibintu bisa n'ibimurwanya indirekitema ngo numara uzagira amahoro nta mahoro wugira kuko ijambo ryose uteguye bararimenya kuko bose turabana kumbuka amagambo tuza tuvugira ahangaha baza bayumva bose uzumva ibitutsi baza badutuka ngo se ngo ninde waturose ngo iyo FARDC ngo se ngo ntabene wacu bayibamwo turimo nyine tuwe tuvuga bakuru bacu bayirimwo ba data bacu bayirimwo barumuna bacu bayirimwo ba muyomba bayirimwo babyara bacu bayirimwo ba sogokuru banda bavukanye bacu bayirimwo aba nibo tuwe dutera imijugujugu nibo baya bateza mayimaye kutwica nibo baba bateza leta umurindi kutwica kuko leta iri kuyatwica kubera ko ifite abacu izo zereka amahanga bati ibyo baba bavuga ni ukubesha darabane wabona niba bavuga ngo bariyahuye bavuze inzira niba bapfura ni bashakisha izindi nzira bakora nibahunge baje muri za monisco cyangwa bashaka ibindi bihugu bibegereye batoroke bacike bagende tumenye ngo ntabarimwo cyangwa tumenye ngo barafunze cyangwa tumenye ngo bagaragaje kugira icyo bakora barabafatwa barafungwa cyangwa baricwa cyangwa bizagenze ukuntu ariko gusa abategaramiye ngo bicecekere ntibavuga ntibamagana ntibatongana ntibahakana ntibemera none se ukavuga ngo twebwe iyi ntambara tuzayirwana gute none ngo amakuru afatika ngo nuko ngo ingabo za FARDC ngo zigize mayimaye ngo ariko ngo nta mayimaye ibiri haruguru turabiyobewe nta mayimaye nyine bayo turabizi ko ari ingabo za FARDC zigira mayimaye ni ingabo za FARDC zigira FDLR ni ingabo za FARDC zigira abanyarwanda ni ingabo za FARDC zigira abarundi ni ingabo za FARDC zigira abanyamahanga ni ingabo za turimo kubona bene n'ibitembo FARDC zizayigira ADF naru bakazana n'abandi bakiye bakuyobeza marari rero ngo atangara inyungu bagiramo kwica abaturage babo
ngatangara inyungu bagiramo kwisengera ibo barareba izindi za leta zirazwa ku ijuru tubaza bareba nibura na leta yo mu Rwanda hano hakurya leta y'u Rwanda irara ku ijuru kugira ngo igezeho abaturage bayo amabarabara meza leta y'u Rwanda irara ku ijuru kugira ngo yubake igihugu cyayo leta y'u Rwanda irara ku ijuru kugira ngo itunganye igihugu cyayo gise kuri ubu ngubu gitangwa mu ngero bavuga ko ari igihugu gifite isuku igihugu gifite umutekano igihugu gifite amaboko ekonomi yabo ihagaze neza nabo basigaye bafite inoro basigaye bafite diyama basigaye bafite gasegereti ushaka inoro nziza uje kuzishakira mu Rwanda ushaka diyama nziza uje kuyishakira mu Rwanda ushaka ubucuruzi bwiza ubutunzi bwiza uhera i Kigali iyo bantu bareba uwo mufano ngo batangare bareba bavuga batatu twebwe kubera iki iyo twiganye Kigali ese uyu muntu nani wiyabuze ubwenge ntaza muhaha ku wundi ariko bo gusa nokurara kujoro gusa play abo gusa nokuma kwicara bashinga shinga utorganization tukaguma kwica abaturage kurimbura abaturage leta ya Kongo niyo twishe igomba gufatirwa ingamba narababwe hanga ngo dutegure imyigaragambyo hirya no hino ku isi twigaragambye niyo nzira yonyine isigaye niyo option dusigaranye twamagana leta ya Kongo badutera imijugujugu ngo ntakwamagana ngo turamagana leta ngo base ngo bazabamagana leta nitwamagane kamayimaye cyangwa twamagane iriya mitwe yabicanye ngo se ngo turayamagana ngo tudashigikiwe na leta ngo se ngo turayamagana ngo turi hehe ngo ntibaze ngo ko turi impunzi ngo ibike aho impunzi zo ntibaze zisaba uruhushya zikavuga ati tugiye gukora imyigaragambyo mu mahoro ibintu ntibiza bitegurwa niyo mureke dutegure imyigaragambyo twigaragambye tuvuga ibibazo byacu bimenyekana abanyamakuru babimenye twategereje kuba tuvuga tuti abanyapolitike nibo bazabivuga cyangwa se abavuga ariko ijana nibo bazabivuga mu kivi bacecetse batabivuga natwe tutavuga ngo ry'ijana mureke tuje mu mabarabara batubone za kamera zitubone abanyamakuru badufotore batubaze badukoreshe mu interview tuvuge ikibazo tuvuge ibiri turi ku mutima natwe turwane muri ubwo buryo ariko abantu ntibabyumva none twebwe tuzagira dute naho bahamagarira abantu yemere mureke dutabare duhaguruke dutabare abantu bakanga mureke twitanga nibura abacu ko bararibwa n'inzara abacu ko barabura ibyo bakoresha ko barabura ibyo barya mureke twitanga ifaranga zibafashe mu kubunganira banze kuzitanga nimureke tugire gutya ariko byagera ku by'amatiku gutukana no gusebanya bakaba ba champion no kuje mpaka no kuburana no kudefendinga inyungu zabo bakaba ba champion ariko nta kintu byagikorwa ibi bintu ndabwo ari byo ubwoko bwacu burakubwe bwaragambaniwe rero ntabandi bagomba kubugambanura nitwe tugomba guhaguruka tukagira ikintu dukora tibakaza bavuga kuri FARDC ngo nimara muranduke tibakaza bavuga ko FARDC ari umwicanyi wawe utwica ngo nimara mwama murakara ngo yari ngo kubera ko ngo hariyo bakuru banyu kubera ko ngo hariyo basobanyu ngo hariyo banyokorome hariyo bazara banyu ngo yari ngo tibakaza ngo none se ngo ushatse kuvuga yuko ngo nabacu bari muri leta ari abicanyi nabicanyi nibo bicanyi bari kurusha nabicanyi kuko bari kumwe n'umwicanyi nigo tabumwicanye neza katwicaye amara gasubira akabasangira ntibagire icyo bamwe ibyo bamwishiriye bari iyo bamwishiriye niba atarabicanye iyo bamwishiriye ubanye uri kumwe n'umwicanyi wawe unyica murabanye muraryamye ko murarya ko murasangira ko muraseka twende ko murakokonyura niba bamuvugaho uraduka ngo yaye ngo niba uvuze ngo FARDC ngo nabicanye ngo uzoba ngo utwariyemwo ngo n'abacu bari muri FARDC nituve muri ino logique nituve muri ino politique ya analogue tuje muri politique ya digitale ibi bintu ntabwo ari byo FARDC zatumara gutya yayikingiriza abacu bayikoramwo haribo yereka amahanga bati nukubesha bariya bavuga ni ibinyoma dore ngaba nibo ba general nibo ba ministre nibo bande ibi bintu ntitubivemo kandi nibazaza bavuga umwanzi tukazurakara tukazudefending nta nyungu bifitemwo yo kudefending FARDC n'abayikorera nta nyungu umunyamurenga afite abe nimwe yo gushigikira FARDC n'abayikorera nta nyungu umunyamurenga afite habe nimwe yo gukorera FARDC mu gihe FARDC yasenye iwabo mu gihe FARDC yamumariye ababyeyi mu gihe FARDC yamumariye abantu mu gihe FARDC yamumariye imitungo nta gihugu nimwe umunyamurenga bifitemo niyo mpamvu rero nta munyamurenga ugomba kuzuzarakara ngo bavuze FARDC nabi ibi bintu birakabije ibi bintu biteye ubwoba nimureke duhaguruke twishyira hamwe dusabishe mu bihugu dutuyemo hirya no hino ku isi duhure tuganira abantu b'abagabo bahure bagande n'iki cyokorwa abantu bige bagande barebe icyokorwa impamvu ntakiye gikorwa nuko tudahura ngo tuganire ariko umunsi twakomeye tugahura tukaganira hawugira gatoya kaboneka kandi kagakora ariko turicaye turaryamye buri muntu gusa nimwe gusa karabariza amakuru kuri WhatsApp uyiryamye abantu badahura ngo baganire abantu batitanga nta sandarizingi habe nimwe nta sansibilizashoni habe nimwe nta mobilizashoni habe nimwe none mukabona ngo uru rugamba ruzarwana rute bamwe bari mukuja kuvuga ngo yandi bo ngo bazaza basenga ngo imana ikore nimba ngo imana izohereza abamarayika ngo baze kurwana imana izayohereza umuntu kurwanira iruhaye wirwanaho
kakuri abahabirwanaho nico gitumye imana ibanaho uko kubarirwanaho hanyuma wowe utawirwanaho imana ize kurwanira gutema mwanya wawe ngira umusanzu nawe utanga ngira ico koze nawe utanga mu kwirwanaho ntabwo ari amasengesho gusa muza musenga muhe mukora kandi mukore muhe musenga apana gusa ko mamwizera amasengesho muteye mukora oya ni mukore muhe musenga kandi musenge muhe munakora nibyo byiza nibyo byiza bifasha abantu cyo tuva mu magambo tuje mu bikorwa numureke duhure tuganire dutegure imyigaragambyo y'amahoro nta gutera imodoka ibure nta gutuka umuntu nta gukora ku muntu tuzunguruka amabarabara abanyamakuru badufotore dukorere imyigaragambyo kuri za ambasade dukorere imyigaragambyo ku ma organization n'ama association akomeye twamagane iriya genocide leta ya Congo ifatikanyije n'abicanyi yayikorera abanyamurenge naye bibindi turimo turi mu matiyate hano turi muri Katemba gusa na amatiyatire niyo turimo ahangaha turi mu bintu gusa bimeze ni nka komedi turi muri komedi kandi abantu bashize bahaye bapfa ibintu byashize bihe bisenyagurika twirebera tuye dukura ni mureke nyabona duhaguruke